Kuva kera mu Rwanda, indirimbo ni uburyo bwifashishwaga cyane mu kwidagadura, gusakaza indangagaciro, kuzitoza abakiri bato no guhanura abashaka gutana bajya mu nzira mbi. Mu gushaka kwiteza imbere, ahagana mu mwaka w'1975, abahanzi batekereje kwishyira hamwe. Makanyaga Abdul watangiye muzika mu mwaka w'1967 yari umwe muri bo. Twari abantu batanu. Yari njyewe, Bernard Sengiyumva wari kapiteni, n'uwitwa Théophile Rubayita, n'uwitwa Chondo Gedeon, n'uwitwa Charles Rutaganda, nitwe twagiye mbere kwa ministre w'urubyiruko tumusaba kugira ngo tugire ubuzima gatozi. Byarimo abahanzi bose bari bahari, groupe zari zihari, abakinaga ku gitari ku giti cya ari umwe, abakinaga ari ubu groupe, twese twagiyemo dutangira kugerageza gukora ishyirahamwe ry'abahanzi. Urugamba rwo kubohora u Rwanda rutangiye, ariko ishyirahamwe ry'abahanzi ryaje mu mwuka mubi, hatangira kugaragaramo amacakubiri. Wari president nyuma hangaha muri za 90 na kangahe, wari president yari Cyprien Rugamba. Urumva ko ntabwo yarebwaga neza, ni ibintu byumvikanaga. Umuntu arakubwira ati abahutu, urumva ko Désiré Banura ryamaze gutangira, iba ivangura niho ryahise ritangira. Urumva hata abahutu mube maso, iki ukumva abahutu babe maso kugira gute, babe maso kugira gute? Urumva kuki utabwiraga bose ko bari abanyarwanda bose, ukavuga uti abanyarwanda tube maso, ariko uravuze ngo abahutu tube maso? Urumva ko icyo gihe hari ijambo bishaka gusobanura. Ubutabera n'amahoro, urukundo n'ubu. Ku rundi ruhande ariko, hari abahanzi baharaniraga kubaka igihugu. Abo barimo nka Cyprien Rugamba, Rodrigue Karemera, Sebanani Andrea n'abandi. Abo ndetse baje kwicwa muri Jenoside yakorewe Abatutsi. Makanyaga Abdul avuga ko mu gihe cya Jenoside yakorewe Abatutsi, abahanzi bashyiraga imbere amacakubiri, bo barushijeho gusakaza inyigisho mbi. Urabona mu gihe cya Jenoside nizo ndirimbo wasangaga zamamaye cyane, ni nazo abanyamakuru benshi nizo bashyiragaho kugira ngo abarizo zumvikana kurusha izindi. Hari abahanzi bari bakunzwe cyane. Urumva kandi umuntu ukunzwe cyane kugira ngo icyo avuze gihita cyumvikana hose. Ubera turiya twana tw'utwuzukuru twabo. Kuba bamwe mu bahanzi baragize uruhare muri Jenoside yakorewe Abatutsi, ngo hari umukuru biha abahanzi b'Abanyarwanda muri iki gihe. Dufite ingero nyinshi z'abahanzi baririmbye muri ibihe bya mbere ya Jenoside yakorewe Abatutsi mu Rwanda. Bagiye bashishikariza abantu bwicanyi, bagiye bashishikariza abantu inzangano, ibintu nk'ibyo by'amacakubiri. Ariko twebwe tukagakwiye kuvuga ngo ariko twebwe turirimbe abantu tubajyane mu wuhe murongo. Umukoro wacu rero ni ukuba twavuga ngo ibyo duhanga birubaka iki ku Munyarwanda, birakurayo umunyarwanda wabaye mu macakubiri wenda bimugeze hehe, birakurayo umunyarwanda wabaye mu bihe bigoye bimugeze hehe, birakurayo umunyarwanda ushaka kwiteza imbere bimugeze hehe. Indirimbo zigera ahantu kure cyane. Uko rero twemera ko indirimbo hari uruhare zagize mu gushishikariza abantu gukora Jenoside, twumva ko none ubu nabwo indirimbo zishobora kugira uruhare mu gutuma abanyarwanda bongera kuba umwe, mu gutuma abanyarwanda bongera kumenya amateka yabo, mu gutuma abanyarwanda bongera gushyira hamwe bagafatanya hamwe nk'abanyarwanda muri byose. Abahanzi Clarisse Karasira na Munyanshoza Dieudonné basanga bari muri uwo mwuga muri iki gihe, bakwiye guhora bazirikana umwanya bahabwa na sosiyete. Ntekereza ko abahanzi turi miyoboro migari, abantu benshi bumva vuba icyo dushatse kubwira abantu bashobora guhita bacyumva kandi bakakiyoboka. Rero ayo mahirwe cyangwa ukungu kw'Imana yatugize, ntekereza ko byakabaye n'amahirwe yo kugira ngo tunyuzwemo ibintu byiza byubaka abantu. Buryo ubuhanzi nabonye ari mu by'ukuri ni impano ikomeye inyuramo ubutumwa bukaba nk'akayira kagana imitima ku buryo bworoshye, bityo abantu bakabigumva ku buryo bwihuse bigafasha n'abandi. Abahanzi b'Abanyarwanda muri iki gihe bemeza ko kuba igihugu gishyira imbere politiki y'ubumwe n'ubwiyunge no guhuza abantu ari amahirwe akomeye,
bakubakiraho batanga ubutumwa bwubaka igihugu. Jean Damascene Imanishimwe, i Kigali.